يكبسوزمني السن كنت كنا غريس مدن وندا تيزي نوس نواز نهاد ما كاز ميز دحمي لو نبت راكو سبسكرايب وايكورا كان هم لو دكورا ادي ريزورس كما دكريت جانير هم كاز مدن دكورا ngirango nimba tura kwa subscribe wayikora mode izo ziracyabagira kandi ziracyari nyinshi cyabarezi
murakoze kunkurikirana Revenus Media in Rwanda TV kugira ngo ibyiza biracyaza nibwo turakora subscribe wayikora ajye naho hasi muri comment ushyiramo igitekerezo mbere uko wabibonye ukade na like n'indi video wayishimiye kandi kuri na share yayo yohereza ku nshuti zawe nazo zirebe kuko ntawe udakunda kwambara kugira ngo ndabakunda murakoze cyane aho gutaha.